urumva ntabwo mwamundemeye ngo ndeke kubashimira. Ndi kuyabona pe, ni ukuri kw'Imana muga, ni ukuri ndabashimiye mana we. Murakoze. Muganga aranurira ko numva atari gushaka kwitabara. Muganga katari kwitabara. Buri kabiri kamamagare muganga bwa gatatu ndebe muganga ko yanyijeje ibitangaza birako. Mwiriwe neza muga. Muga ni wa mugabo umwe, umugore yatanye abana batatu. Umwana wanje bya bikoresho byose nabibonye. Urumva na mu gitondo nakoreje ka gatabi k'ababyeyi, k'agatabambwe k'abakuru, ibihumbi 200. Nizere ko wayabonye. Na bya bikoresho byo kwifashisha nabibonye. waragizwe kandi umwana wanjye yego umugore yataye akigira hanze. ndakwibutsa noneho bya bikoresho byose nabibonye. rero umwana wanjye nari ndi gufasha abantu twari turi kuvura umwana basazije ngira ngo baraza ku ntego tugufashe mu nzira dufashe n'uyu mwana. Ngo bya bikoresho byose nabibonye rero. Mugano n'aya mafaranga note y'igihumbi yo kwifashisha amazi wayateguye mwana wanjye nibaze mubona bikurikiye iyo kugira n'ingoga ajyana ingoga mwana wanjye bamaze kubitegura mwana wanjye ngufashije mu nzira mfashe uyu mwana hano awuhanije. aho rero mfasha muganga. rero mwana wanjye wamaze kwitegura neza. Yego niteguye ibintu byose byatunganye. waba witeguye turi mu kavuye rero mwana wanjye tugiye kuguhindura ubuzima. Ndabyumva. Ndabyumva nzabikora. Urumva ntabwo mwamindura ubuzima ngo ureke kuza kwitura pe. Urumva ntabwo naba ndifura. yaba kugeneye kugufasha rero mwana wanjye. ubwo rero mwana wanjye ibiganza byawe mwana wanjye biranahuma pe tumanuye. Yego ndabyumva. uri kubona umugisha rero ndakunda pe. ugiye gusura mbere mwana wanjye kandi ugire vuba ugiye gukora mu kazi ndetse gufasha abantu. nabikoze mwana muganga. ibiganza ubirambura ubyegeranije neza. birambuye nk'uko wabinsabye muga. bishyire hejuru y'iyo hasi mwana wanjye kugira yego nabikoze. ntabwo bikozamo hejuru y'amazi twaho dutegura iyo note y'igihumbi ishyire mu mazi. Yego none iyo note y'igihumbi ishyire mu mazi utegere ariko iyo note ijya ku bitanda hejuru. nabikoze. ku mazi. Yego muga nabikoze. wabikoze mwana wanjye. yote mwana wanjye yakubwira ubutunzi. Yego niteguye kwatira ubutunzi muga. mwana wanjye ntuzayatanga uhanyuka neza. Yego uzayatanga amafaranga uyajyane mu minsi 10 n'uwasambanye ujye kuruka mu rugo rugomba kugura inzu yawe mwana wanjye ngo wabuze kumugurira buri munsi.
oya ni ukuri pe ndumva umugore aramubwiye ntabwo nakongera gukora amakosa. inzu yawe kugira iterambere abo bantu ukabatunga neza ukaza gushimira mwana wanjye ukaza gushimira abakuru oya ndabikora nk'uko kugira ngo ubutunzi nta kiguzi watanze agatandi k'ababyeyi. oya ni ukuri pe ndabikora. mwana wanjye vuga ngo yego turabona abagiye kukubwira ndabyumva. uriteguye kwakira ubutunzi babyeyi. niteguye kwakira ubutunzi babyeyi kandi nzaza gushimira kandi nzabashimira. uvuga ati babyeyi turimo gatatu babyeyi niteguye kwakira ubutunzi. niteguye kwakira ubutunzi. reba hejuru yego uko hareba naharebye. urebe kuko ibyo biganza byawe niyo note ijya twakubwira ngo ushyire aho wakwiba neza mwana wanjye. yego ndakumva neza muganga. urakoze wowe mbere kwakira wakira umugisha w'abakuru umwana wanjye. nabishyize mu mazi biganza. ibyo biganza aba bikiri mu mazi noneho iyo note y'igihumbi ikiri hejuru y'amazi mwana wanjye. yego hariho ireba hejuru yawe mwana wanjye. yego ndi kuhareba. babyeyi bigeze umwana n'uwahamye arejejwe umuhe urutera umwana wanjye. mana we urakoze ndaje nawe ngerageze ndebe ukuntu nakwitura ndaje. yego n'ukuri kw'Imana urakoze moga ndahita nakoresha nabubonye. umwana wanjye uzaza kudushimira. ndabikora ni ukuri pe urumva ntabwo mwamundemeye ngo ndeke kubashimira. ndi kuyabona pe ni ukuri kw'Imana muga ni ukuri ndabashimiye mana we. murakoze. oya muga urabizi rwose wangiriye inama mbere yose. urakoze pe. nabonye none muga ndahita nyakoresha ibintu uzakoresha icyo ushaka ariko kitari nko kuyijyana mu muryango icumi n'ibiri. yego urakoze pe urakoze kuyajyanamo kandi mwana wanjye ukajyana mu bitaro ukagura inzu ugatunganirwa abo bana ukabitaho reka nawe ndebe ukuntu njya kubashimira. uzansura kuyajyana uranyumva nawe. yego muganga.